ubwo rero twagerageje no gushaka umupsikologe uganira nabo akamenya aho ikibazo kiri, by'umwihariko ku bagiye bagira discipline nkeya. Ariko buriya Romario hari n'ikindi kibazo, n'umukinnyi udakina nawe ntaga uriya n'uwakinnye utakinnye nawe wicaye ku ntebe nawe abavuga ati ntago mbyumva koca ntiyashyizemo ubundi kuri yawe yabanjemo ndushiki mu ibyo rero no mu mupira w'Iburayi byari ikibazo gikomeye cyane, ariko bo hari ukuntu bagikemuye aho haziye technology bakwereka wowe wenyine ibirometero wakoze, video analyze ikakwereka assist wakoze, passes ziri presi, amashuti, noneho bakakubwira bati rero tubanjemo Romario kubera ibi nibi. Mu mupira wa Afrika rero izo outillage cyangwa ibyo bikoresho abakoca bacu ntabyo bagira. Akora iyo appreciation ariko mu buryo buri scientifique, mu buryo bufite information, abafite ibikoresho bikeya bishobora gutuma umukinnyi koko aba convaincre. Abo nabo rero barahari muri izi match 6, ariko gikurikiyeho no kuganira nabo, ariko tugomba no kwiyubaka kugira ngo ibyo bikoresho byose bituma yaba ari umukinnyi wagiye mu kibuga mento ye cyangwa imyitwarire karakteri ye ibasha kubara neza. No muri structure tukongeramo abo bantu bashobora kubafasha gutreta injury yabo iri mental, ishobora kuba yatewe na financial, ishobora kuba afite ibibazo mu rugo bya finance, cyangwa peut-être n'umukopine we yamwanze, birashoboka. Ashobora kuba hari nka match navuga Rugwiro yakinnye kandi yahoze receiving message zo mu rugo bamubwira ko umwana watameze neza, uwo ukamubona mu kibuga ariko mu by'ukuri mo imbere akaba atari mentally fit, akaba wenda atanabivuze ngo coach abimenye mbere kubera ko wenda ashaka gukina, ariko yagera mu kibuga bikanamunanira, ukaza kubimenya ari uko habaye incident runaka. So ni byiza rero ko no muri structure zacu abo bantu ntaguciye mu ijambo eske mu buyobozi par exemple nk'iyo message yaje kubona mbere mwe ntamu mu bayobozi hari umuntu waba wari ubiziho mbere cyangwa oya ntabwo twabimenye match irangiye hanyuma tubiba ngombwa ko tumuha uruhushya mu buryo bwihuse kugira ngo ajye kureba umuryango we, ariko ibyo urumva biba byabaye nyuma ya match. Ibindi icyo nacyo ni kimwe mu bibazo mukwiye kuganiriza abakinnyi, kuko mental n'umukinnyi atari tayari ntago ashobora gutanga umusaruro. Niba ari ikibazo nk'icyo ngicyo cy'umwana we cyangwa se mudamu we urwaye amukeneye byihutirwa, najya mu kibuga umusaruro ntuzi kuba mwiza, kuko deja afite ntago aza kuba nagari concentre kuri match birumvikana. Ahandi rero mufite abo bita sports psychologists, abantu barebana n'ibyo bibazo bakaganira n'abakinnyi mbere y'umukino, nk'uko coach ategura entraînement nabo bakagira session cyangwa igihe cyo kuganira, umukoca develop character akamenya uko bimeze. So nibyo wenda abantu bashyiraho pressure ibihano, ariko burya iyo ugiye muri detail nibwo ushobora kumenya icyabiteye. Ikibazo rero suguhana gitera, ahubwo nukureba ikibimutera, ari nacyo twihutiye gushaka, kandi ubu ngubu bimeze neza. Nibaza ko abakinnyi bose bameze neza, no kubaka uwo muco igihe hari ikibazo ukaba bakiganira. Twashatse uwo muntu ushobora kuzajya baganiriza igihe bafite ikibazo, bakaba twareba uburyo abageraho. Mwaratsinze, so nava ko nubwo mwanganyije ariko byibura mu ma equipe abiri yazamutse mwarazamutse nk'ikipe ya Rayon Sport ndetse muzamuka ari nacyo cyari cy'ingenzi. Ari nacyo cyari cy'ingenzi, ariko
ku rundi ruhande abafana babaye cyane bitewe n'uriya mukino n'uburyo abakinnyi bagiye bitwara muri uriya mukino. Abenshi neka ko ari nayo mpamvu bagiye basaba ko habaho reaction yanyu cyane cyane gufatira ibihano bamwe mu bakinnyi, abandi bagenda bahuza ko biriya hanini bishobora kwica dressing room bigatuma na equipe umusaruro wayo mu mikino ikurikiraho kandi ari byikeneye amanota igiye mu rugamba rukomeye kurusha urwo bari bariho, bishobora gutuma hadatangwa n'umusaruro kuri aba bakinnyi. Ese abo bakinnyi b'ubwabo bakoze ayo makosa byibura baciye bugufi imbere y'ubuyobozi barabyemera ko bahemutse bakoze amakosa? ngira ngo wenda nkunganire haraho yari yavuze ko donc basabye imbabazi ubuyobozi ariko ubuyobozi bandikira, ahubwo ndashaka kumenya hari umuntu ushobora gukora ikosa akaza kureyagisa ari uko abonye ko abandi bagize reaction. Ndashaka kumenya niba muri abo bakoze amakosa immediatement barareyagise bakabona ko bakoze amakosa bakaapproachinga ubuyobozi cyangwa se n'abagenzi babo bakavuga ati le mec twakoze nabi twahemutse twatumye resultat zitaba uko twe tubyifuza. Hakaba n'undi nkuko nabivugaga ushobora kugira reaction yo gusaba imbabazi ari uko abona yuko tuvuge ngo ni reaction forcée quoi, ariko ari reaction volontaire ushobora ubuyobozi bwabimusabye. Nicyo tushaka kumenya ngaho. Yes, nibyo buriya na buri muntu abateye ukwe, ariko bose icyo bihutiye ni ugusaba imbabazi. Yewe banazisabye tutaranabandikira hanyuma ariko tuvuga ko mu rwego rwa administration ibigomba kubaho hagasobanurwa impamvu y'ibyo bintu icyabimuteye mu nyandiko. Ibyo rero byarakozwe kandi nabo noneho za mbabazi basabaga mu magambo barabyandika. Ngira ngo Sugira we yabigize na publique abishyira ku nkoranyambaga, abantu bagiye babibona ari na byiza, ariko n'abandi ni muri uwo mujyo bakaba rero barasabye imbabazi mu rwego rwa administration. Igisigaye rero kugira ngo ukomeze unabubake buriya Romario urumva n'abana bacu n'abana b'abanyarwanda, karakteri ye cyangwa imyitwarire ye yagaragaza muri equipe akinamo ni nayo atwara muri equipe nationale. Tugomba no kubigisha no kubedika. Iyo uri umuyobozi ugomba no kushyiramo uburyo bwo kwigisha. Ngira ngo urabizi na traffic police gufashe mu muhanda hari igibanza kugusobanurira ati wakoze amakosa mbere yuko baguhana. So ibyo byose rero ni ibintu tugomba tukubaka siporo yacu nyarwanda, kuko n'igihe ushobora no kumuhana ariko ukaba dressinze ikibazo neza ejo bikazasubiramo. Ni ngombwa rero ko n'izo structure za football iri moderne tutangira no kuzubaka mu makipe yacu kurusha wenda uko abantu baba bibwira yuko uhita ufatiraho ugahana umuntu. Ariko mu kibuga habamo byinshi, umuntu ashobora gukora ereri muri fraction de seconde igakuta byinshi kuri equipe, ariko ikiza ni ukumenya ikibitera akaba ari cyo ukosora. Reka twinjire rero muri ya session y'ibibazo Blaise kugira ngo abakunzi ba Rayon Sport abafana muri rusange bagira ibyo babaza. Sinzi niba hari ikibazo mbere yuko wenda twinjira kumva iby'abafana bashaka kubaza. Hari byinshi nanone biri kugenda bivugwa cyane mu ikipe ya Rayon Sport. Nk'ubu hari ikibazo cya Sidibe kugeza ubu ngubu bamenye ko yamaze kuba asaba uruhushya ubuyobozi. Uraza kubikomozaho unatubwire cyane nyuma ya Sidibe uratubwira wenda n'abandi bakinnyi byagiye bivuga nka Olivier Kwizera bivugwa ko nawe atahari, Manase Mutatu
hari n'umuntu wakibajije hano. Yes, abo bakinnyi ubundi barahari muri kampu, ibibazo byabo murabizi bihagaze gute? Ibibazo byabo turabizi kuko nyine twaranabandikiye baranadusubiza. Hanyuma harimo Olivier wahise anarwaza umubyeyi we asaba uruhushya, ariko ayandika anasaba n'imbabazi. Hanyuma hari Mutatu nawe wari wanditse asaba imbabazi, ariko nawe bagomba kubanza gukoresha test kugira ngo agaruke mu bandi. Ubwo rero akaba ategereje resultat zizaboneka ejo, noneho akabona kujoininga abandi muri camp. CDB nawe yari yasabye uruhushya, ngira ngo we ikibazo cye uko cyari kimeze mu gihe ya shampiyona yahagararaga. Murabizi ko mu kwezi kwa 12 twongeye tugahagarara, ibintu bisa nkaho bisubira udubi. Dukorana inama n'abakinnyi tubemerera yuko amafaranga ikipe ishobora kubona ari 30% y'umushahara. We rero ntago yabyemeye, aravuga ati ngomba guhembwa 100%. Turamubwira tuti ayo ngayo niyo ashobora kuboneka. Hanyuma atabyemeye ashyira urubanza muri Ferwafa, anavuga yuko nibitanakunda yewe bizakomeza bikajya no muri FIFA. Bigeze rero muri Ferwafa bumva impande zombi, ariko haza kubaho ko mu gihe nubwo byari muri gihe cyari tije, ikipe yatangiye imyitozo. Turamubaza tutese kabone niyo waba hari ikibazo cy'umukoresha n'umukozi, ntago bivuze ko kontra n'inshingano zahagaze. Ese uritoza hamwe n'abandi? Ati ngewe ntago nditoza, aranabishyira mu nyandiko. Icyo gihe rero kubera ko inshingano atari akizikora, biba ngombwa yuko dufata icyemezo nk'ubuyobozi, nawe tumuha suspension. Hanyuma aza gusaba yuko twamworohereza akava muri camp. Ubwo rero twamuhaye uruhushya rwo kuva muri camp, ariko aracyari muri iyo suspension kubera ko yavuze ko adashobora gukora mu gihe cyose Ferwafa itari yaca urubanza. Ferwafa rero yaje guca urwo rubanza, ireba mu mategeko uko FIFA bivuga muri gihe cya Covid umukinnyi n'umuntu n'ikipe ye bashobora kumvikana kubera ibibazo bya finance bihari byo muri Covid. Igihe hari uruhande rumwe rutabyemeye bashobora gusesa amasezerano. We rero ntago twashatse gusesa amasezerano. Buri mukinnyi twamubwiye tuti twabona 30%, we arabyanga rero, kandi ikipe nta wundi bushobozi yari ifite, yanga no kwitoza. Biba ngombwa rero ko dufata ibyo byemezo administrative, ariko adusabye uruhushya turarumuha. Ukuvuga ngo ntago murasesa amasezerano na CDP? Amasezerano rwose arahari, gusa ubu nyine ari muri suspension, kuko yari yavuze yuko adashobora gutraininga mu gihe cyose ikipe itamwemerera kumuha 100% muri iyo period, anishyuza nayo mafaranga nyine avuga ko bagomba kuyamwishyura. Ariko Ferwafa yaje mu rwego rwo gukemura impaka, yavuze yuko babona ko ikipe yakoze ibyo yagombaga gukora. Hanyuma hari n'andi mafaranga yishyuzaga muri cya gihe cya Covid mbere, nabwo avuga ko atahembwaga. Ibyo ngibyo ariko byari biri mu yindi case, nabyo Ferwafa ivuga yuko babona nta mpamvu. Yanarekaramaga 50% atari yahawe mu kwezi kwa 12, nayo twarayamuhaye. Ubwo rero asaba uruhushya rwo kuva muri kampu. Ubu twamuhaye uruhushya. Reka twakire ibibazo by'aba Kevin.
tubwiye ku kibazo cya Keve abakunzi ba Rayon nabo twabonye agira ikibazo cy'imvune ariko kugeza ubu ntabwo tuzi uko bihagaze. Se Keve azagaruka muri iyi mikino cyangwa se saison yararangiye? Byabaye ngombwa ko aca mu cyuma muri MRI bareba ivi rye uko rimeze, hanyuma bamwandikira hagati y'iminsi 15 na 30 akora rehabilitation, agerageza gukora kwivuza. Ubwo tugize amahirwe akaba neza mbere y'uko indi mikino iri inyuma itangira, byaba ari amahirwe ku buryo ashobora kugaruka mu bandi. Ubu ngubu rero ajya kwivuza umunsi ku wundi kugira ngo arebe niba yahita recoveryinga vuba vuba. Yes, reka twinjire muri session y'ibibazo. Hano hari umukunzi wa Rayon Sport yavuze ati mugoroba mwiza, Kayisera dusobanurire uburyo umutoza asa n'utayobora abakinyi muri discipline, ugasanga abakinyi bashwanira mu kibuga nko kuri coup de pied arrêté. Iki ni kimwe avuze, par exemple nuza penalty, urabona ko kenshi bayibonye Sugira ajya kwirwanira. Bundi ukabona hari abakinyi bagaragara bashaka gukina abandi basa nk'abasigana, nuko nabivuga. Ati aduhe n'amakuru hakekwa ko hari batatu basohotse muri kampi cyagisobanuye niba ari bihuha, hanyuma asobanurire abaturage akamaro abona ya masomo ya management bahaye abakinyi na staff yaba yaragize. Ibibazo byera kuri bitatu ndumva wabyumvise abisobanura. Ndumva ibyo bya tactique ni inshingano za coach. Nahoze mbisobanura ko buriya mu kibuga habamo byinshi. Mushobora kuba mwana bipanze ko penalty iri buterekana aka, corner iri buterekana aka, wajya kubona ukabona waritokeje nta gahunda atigeze amupanga. Ibyo ngibyo bibaho kuko hari n'igihe usanga nk'umuntu afite ishyaka ryinshi akavuga ati wenda nyiteye nubwo twari twabipanze ariko nanjye ushobora kuyitera bigacamo. Ibyo ngibyo ni ibintu bibaho mu kibuga. Iby'amakuru byo byabavuye muri kampu na discipline nabisobanuye ko babandikiye tukabaha ibisobanuro. Ku masomo nibyo byagize uruhare rukomeye, ariko ni ibintu byo bihoraho, bihoraho bitari biri no muri za structure zacu. Ntabwo isomo rimwe rero ryahita rigira impact 100%. Ni process, ni urugendo tuzakomeza tubigire. Nahoze nsobanura ibintu bya sport psychology, ibintu bikora ku bwonko cyangwa ku mitekerereze y'umusportif. Ibyo nabyo ni ibintu tutagira mu maklebe yacu. Usanga nyine dufite, hari uwo twahose tuganira kera, uribuka Romario, twabaga dufite umwarimu umwe akakwigisha imibare, akakwigisha igifaransa, akakwigisha histoire, ikinyarwanda, geography umwaka wose. Kera no mu mupira usagaga kocha umwe wa tactique, niwe kocha w'abagardien, niwe préparateur physique. Ariko ubigenda bigira biba moderne, hakaza umwarimu w'igifaransa gusa, hakaza uw'icyongereza gusa. Tabona ari umuhamagara, reka tumwumve hano. Bigenda byevuriwe. Allo? Yagiye. Allo? Allo? Yes. Mwiriwe. Namao. Allo? Turakumva. Niwe kame maruguru kubigareyo. Ari gusobanukirwa neza ku bijyanye na discipline y'abakinnyi. Nagira asobanuye neza ngo biraye karita itukura kugira ni ya Kwizera Manase Matatu. Nariya kosa rya Olivier yafite uburyo bwo gutera umupira aho ashaka, yawurenza yajyana muri bogisi bakawufatirayo. Yarashobokaga umukinnyi bahanganye ataramugeraho. Bakanga zo kusobanura ni ikihe kintu babona cyahinduka kuri Kwizera Olivier mu Mavubi arabikora,
tukabona ko ari ibintu nko kwirya njye nafata nko kwirya ariko nk'umukinnyi mukuru n'iki kintu wari kumutegurira cyangwa bamwigishe yakosora noneho sugira we n'iki kintu bamwereka ko niba utsinze igitego uragitsinze ariko icyambabaza cyane ko bagenzi bamufashe akaza kubyumva ahubwo akajya kubwira abantu bacuzeke ni icyo bari kubaganiriza mu bikorwa tugiye kujya mu gerageza uhine kugira ngo umwanya duhe n'abandi babaze ubwo rero sugira n'iki kintu bari kugerageza bamukore bamubwiye ko biriya bintu bitazongera. arakoze cyane ngira ngo ikibazo cyumvikanye twita twakire n'undi wenda wabisubiza rimwe sobanuyeho. Allo yes muraho neza muraho nitwa Ndikumana Jean Paul mu karere ka Ngoma murenge wa Mugesera. Yego none ku kibazo cya FDB bivuga ngo Ferurwa Fayira Muteri ukuntu bigenza ngo iki kibazo gikemuke bikarangira amasezerano yiwe arangiye atagiye no mu kibuga ubwo byarangira gutyo agahita agenda bigamugafite amasezerano gutyo imyaka arangira atarakinye kaza gusubiza umuyobozi reka bisubiriza rimwe. Yes murakoze bari abakinnyi nibyo bagiye bagaragaraho ari amakosa nawuze nsobanura nyine uburyo mu buyobozi harimo kubandikira ukababaza impamvu ariko harimo no kubigisha kuko imyitwarire n'ibyo bahindura kugira ngo bakomeze bajye muri spirit y'ikipe cyangwa mu ntego cyane cyane ko atari bo bikoraho ubonyine no ku ikipe n'abandi bakinana bishobora guteza ikibazo bisaba rero kubaganiriza ibyo tubirimo. hanyuma undi yarabajije ati ibya CDB ko ari we wari wasabye uruhushya rwo kuva muri camp tukamuha n'uruhushya ubwo ngubwo bashobora guhitamo gukomeza amasezerano cyangwa agahitamo kuba yayasesa. ubwo nk'umukinnyi rero ibyo yari yadusabye nk'ubuyobozi twarabimuhaye ahasigaye rero ubwo ni ukureba we icyo yifuza nk'umukinnyi. reka rero twumve n'abandi ahangaha hari abandi nabo bashaka kugira ibyo bavuga ari umugabo baguma hano baguma nawe twumve icyo atangaza mu kanya. kandi nishimiye ko mwabashije kumutumira akaza kugira ngo abashe kutugezaho amakuru atari ibihuha ari muri Rayon Sport. Visi Perezida nagushuje. Murakoze cyane. Icya kabiri nakurikizaho ndashimira ko twashoboye kuva mu itsinda nubwo njyewe ntemeranya n'abavugaga ngo ni itsinda rikomeye n'itsinda ry'urupfu. ntabwo Rayon Sport nabonye n'amaso yanjye ari ikipe ihurira mu kibuga na Gasogi na Rutsiro ngo uvuge ngo ni itsinda ry'urupfu. Icya kabiri navuga Visi Perezida arimo aratuzanira ni umuyobozi niko nabyita ni umuyobozi kandi ngo nta muyobozi wimena inda ariko Visi Perezida icyo nakwibwirira niba muvuga ngo dufite match ya Kiyovu mutangire mugura amatike tukayagura tutari buze ku kibuga dufite match ya Gasogi mutangire mugura amatike tukayagura tutari buze mu kibuga
kibuga hanyuma narangiza nkabona umuntu arakora ibintu bitari ibya football ku munota wa nyuma twabonye umutuku warangiza we nk'umuyobozi ukaza batubwira ngo dukeneye abantu bigisha ngo mantari ibiki ngo mu mutwe ngo umuntu yarwaje umwana ngo bituma ngashaka gucenga agarura mu izamu ntacenge nibura agarura inyuma y'izamu mu by'ukuri rezilita namwe murazibona uko bigenda bimera gutyo ku mukino wa mbere bimera gutyo ku wa kabiri bimera gutyo mugenda mubona rezilita icya gatatu ntabwo Rayon Sports ifite ikipe mbi ntabwo ifite ikipe mbi guhera ku muzamu mutoya dufite kugera kuri Bashunga kugera kuri Kwizera Olivier ahubwo ndibaza umuntu yakoze nk'ikintu nka kiriya coaching staff ikora iki gihita kigaragariza abafana ko utari kumwe n'uwo muntu urimo gukora ibintu nka biriya biri indisipuri si n'uwo wenyine sinakwizera Olivier dukomeze no kuri Rugwiro ariko Rugwiro ntuzasigira ibintu bitari bizima bagenzi bawe bakufata urimo urabakubita inkokora urabakandagira si rimwe si kabiri ubikoze urimo urabata ibitego bitaratwa hanyuma perezida warangiza ukavuga tubwira ngo turashaka abantu bize ngo ibintu byo kubaganiriza ntabwo nbyemera ikindi nakwisabira aho tugeze ubu niho hakomeye kuruta aho twavuye numvishije ibintu by'ibihuha bavuga ngo amafaranga ngo yatanzwe ngo ku bakinnyi ngo kuri staff ngaba makeya ngo ntibanayabona ariko tuzi ko hari miliyoni zindi zitegereje abakinnyi baramutse batwaye igikombe cyangwa babaye aba kabiri arimo arakumva nifuza ko gahimbaza niba ari byo koko kuko ntabwo twumvishije abatoza n'abandi bo muri staff bahabwa ayo mafaranga byaba 50/50 byaba na ngombwa natwe bwacu nk'abafana mukatubwira muti twebwe nk'abafana akaba umugenera abatoza n'abakinnyi munsi bageze kuri finali cyangwa se babaye abakabiri uwo mwuka mubi tugasa nkaho tuwukavaringa nsoreza ku kintu kimwe nakwisabira perezida aho kuzana abo bantu bize ibintu byo mu mutwe mutuzanira abarigenti ba Rayon Sports muhamagare Murango arahari yicarane na Kwizera Olivier barebana amaso ku maso amubwira ati petit frere nubwo njye namufata nka petit frere umuntu bwana perezida umuntu wisinyira kontara n'itegeko ry'u Rwanda rirabivuga umuntu wisinyira kontara y'akazi agakora ibintu biri treze BBC bitashimishije itegeko riramuhana usibye n'ubuyobozi n'itegeko riramuhana ubwabyo natekereza ko hari mu mwanya mwiza kuduhamagarira aba agenti ba Rayon Sports ba Murangwa ba Kayiranga Batista bandi barahari benshi ba Claude ba Biri Gombe Biri dusa bakagira inama muri kino cyiciro tugezemo wenda mwirinze guhana public ngo tubimenye ariko twebwe nk'abafana turacyafite intimba kuko ntabwo twabonye statement y'ubuyobozi reka Baguma reka wenda ahite asubiza ibibazo ubajije ariko niba hari na suggestion wamuha y'uburyo ibyo bibazo byakemuka wayimuha noneho akagusubiriza rimwe ndewe icyo numva Rayon Sports kugeza kuri ubu ngubu bakwihutira kugira ngo twinjire muri iyi session ya kabiri mu guhumuriza imitima y'abafana kuko twarababaye pe guhera kuri match ya mbere kugeza ku ya nyuma tutabona no kugeza ku munota wa nyuma turacyabona abakinnyi batiterura sinzi niba nta fizike niba sinzi turacyabona tutaryohewe reka gusubize Baguma ndakumva ufite akababaro nk'umukunzi wa Rayon Sports reka gusubize turifuza statement nicyo duvuga n'icyizere kitugaragariza ko ibyo twabonye mu miza ya mbere wenda ibintu byose bisigaye byarabaye covid umuntu aranga kugura umwana w'umwenda ngo ni covid mutwireke nibura imikino 7 twakinnye ubwo shizemo n'uwa Gishuti bagiye guhindura iki kigiye guhinduka nicyo nifuza njyenyine murakoze arakoze cyane subiza Baguma afite akababaro gakomeye cyane biranumvikana kandi
biranumvikana ariko ngira ngo buriya iyo uba mu kintu umunsi ku wundi n'umuntu utakibamo buriya hari amakuru menshi abantu baba bafite baba mu kintu umunsi ku wundi n'abataba mu kintu umunsi ku wundi wenda bakakibona kuriya kiba cyabaye ku kibuga nibyo rero niho harimo icyo kinyuranyo ni ukuvuga ngo birumvikana nyine ko nk'umufana ntabwo yishimye ariko icyiza burya ni ugukora ugakosora ukagerageza gukora byiza umunsi ukurikiyeho ari nabyo dutegereje nyine twese ubwo kureba ku mukino uzaba ku cyumweru amakosa yakosowe ate hanyuma yavuze iby'abarejanderi nibyo yes ariko ntago ushobora ngira ngo twagiye tubibona na Maradona yari umukinnyi mwiza ariko kukoca biramunanira so hari ibintu bisaba specialite kuba warakinnye umupira ntago biba bihagije gusa ibyo bintu nabyo ugomba kuba warabyize kugira ngo ubikore ariko nibyo abarejanderi turabubaha turabakunda n'abantu bacu iyo bibaye ngombwa ko hari aho bashobora kwintervena muri capacité bafite nta mpamvu utabahamagara cyane ko na benshi yagiye avuga barimo Batista abari kumwe n'ikipe hafi biri akenshi baba hari cyane muri Reyo so reka tongere dufate n'abandi mu kanya aya reka rero twakire mzehe amakuru yanyu neza Romario turaho turashima Kayisire yakumvise yasa ku ntego rero ndetse ku ntego cyane mu mbiri umuyobozi ko mu by'ukuri barakoze turabashima ariko ndagira ngo mubwire ko impamvu yagiye abura n'umusaruro nakurikiranye mu matike hari ikintu cyiza bakoze burya nawe kandi njye kari umuriro iyo Rayon Sport itsinda amafaranga araza ariko itsinzwe ikibazo kiraboneka kugeza kuri uyu munsi hari umutoza Masudi Juma yaje abwira abakinnyi ati mukomere nidutsinda turabona amafaranga ariko ntidutsindwa ntabwo tuzabona ubwo rero ikitatu kuba naratsinze ikongera ikanganya mu bintu bidasobanuka tugatsindwa n'icyo mu bintu bidasobanuka ukabona mu kibuga ibintu biragenda bibibazo mu by'ukuri ni kimwe mu bica Reyo intege naganiriye n'umuntu rimwe ampa igitekerezo mubare ntibaze igenda asa ku ntego ndekeraho turashaka ko aza ku ntego kugira ngo twakire n'abandi arabwira ati ndagira ngo ucire umugani mu kinyarwanda ntawe ucirira imbwa ikuze ese kubera iki burya Olivier dufite amakipe menshi cyane kandi yagiye ananirana murabizi utwumvisha yuko ngo bari kwigisha bagombye kwigisha biganza w'umwana kuko ibintu dukorezaho ni ibintu bitagaganya kandi bibabaye murakoze mugire ijoro ryiza mwakira abandi arakoze cyane katwakire n'undi hano alo hano mwiriwe turakumva ngaho arasa ku ntego ni kaburimbo cyangwa igondo turakumva ni kaburimbo cyangwa y'ubucuruzi bw'igikondo kamanzi ndashimira ku mutumirwa wacu visi perezida urakoze cyane ikindi rero navuga agiye nk'umureyo yarabizereye siporo bayishyiremo igitinyiro nk'abayobozi ko twe dukurikije nk'amakosa yabaye kuri match ya Gasogi ejo bundi Olivier yishyuje ikarita
umunota 80 na kangahe no kuvuga ngo iyo wabonye ko Gasogi yaratwatse ku minota yari isigaye none buri wese no gutsinda buri amato twari gusigara n'urugero ubwo uriye akaba yasobanukiriwe n'amasubira uretse baramufashe tuyiga guserebura imbere ya diveriseri aranga arabikora bamuha umutuku n'ubuyobozi rero icyo twabasaba bagerageza bashyiremo n'igitinyiro nyine siporo ni ikipe ikomeye cyane ntabwo ari ikipe yo gukoramo amafuti abonetse yose urakoze cyane bakine baduhe ibikombe natwe tugomba gukora ibishoboka byose kandi muri siporo igatwara ibikombe arakoze cyane twakire n'undi alo nababaye alo radio Sangofta yes twakumvise hello abareyo mwiriwe turashima ni Imana zo Jean Baptiste ngaho rasa ku ntego Jean Baptiste ndi Jarama mu karere ka Ngoma yes ndagira mbabwire ngo umwana nyamungo byakayekwamo bari abakinnyi bakwiye guhabwa imbabazi pe nabigikorwa bakoraga suko bari banze ikipe ahubwo ndasuhuza abareba bose baje inyuma y'abari abakinnyi babakiyikire babatera inkunga nta kindi bari gukora nabo kwari kwitabara okay sasa abareba bajarama bose mu karere ka Ngoma ndabasuhuza arakoze cyane wabyumvise ibitekerezo batanze ni neza cyane ntago bishimye reka twakire n'undi alo Romari Mbabare nagira ngo mbwire vice president ku bijyanye na haramutse hakozwe ubushakashatsi kuri ya seneti ya Kwizera Olivier dufite ibimenyetso bigaragaza ko harimo imikoranire n'uburyo bwo gupfukana buganisha mu gutsindwa kwa Rayon Sport byagenda bite adusubize nakusubise subiza aho ngaho haramutse habonetse ibimenyetso arashaka kuvuga mu buryo bwa betting namwumvise yes urumva haramutse habaye ibyo bimenyetso ni ikintu cyiza kandi cyanafasha no gukosora ni ukuvuga ngo wenda ashobora kuba yumva atadukurikiye tugitangira cyangwa wenda yadukurikiye ntibisobanuke neza twavuze ko abakinnyi twabandikiye kugira batange ibisobanuro harimo kuko rero banditse batanga ibisobanuro ariko basaba n'imbabazi icyo ngicyo abakunzi bacyumve hanyuma guhana rero nacyo ni ikindi ariko hakazamo n'icyo twahoze dusobanura ngo ese ikibazo aho gituruka wahamenye ku buryo niyo wahana niyo wanigisha kitazagaruka aho niho twahoze dusobanura aho ubundi ibimenyetso bihari bigufasha nyine gufata icyemezo aho gufata icyemezo nta preve ufite ariko iyo zibonetse burya biba nabyo biroroha bigatanga n'umucyo mu mikorere. Allo yes allo turakumva gabanya radio yawe nayigaramije neza neza Kabarondo ndi mukunzi wa Rayon wanjye ni mutama wayo ngaho rasa ku ntego ikintu navuga ni kuri Kwizera Olivier kuko ryaramubaje cyane kuri ya match ya Gasogi ariko ikintu navuga ni ko ndi kumva atari muri camp ya Rayon Sport buriya kuri ya match turi kwitegura yari ashobora kuba yazaba yaragize akaba yakina nicyo nshaka umusubize mushaka mumenye niba wenda azaba yaragarutse muri camp niba azakinira match cyangwa se azajya mufasha sawa ndabona dusigaje iminota 2 wahita umusubiza aho ngaho kugaruka muri camp ho dutegereje ko ibizamini bye bisohoka akagaruka muri camp ariko kubera ko iki cyumweru ari mu bantu batitabiriye imyitozo birumvikana rero ko no kuri match ataboneka. Allo wanyuma allo yes allo muraho neza
Bravo. Amakuru yanyu. turashima arasa ku ntego dore amasaha yacu arageze. Yego turi kumva. Allo? Turakumva. Twakira abandi. Allo? Allo? Yes. Turabakurikira rero hano Ndatimana Nyanza. Nyanza ya Butare, Nyanza yahe? Ya Butare. Utyo. Turabakurikira. Uri mu Gakenyeri uri hehe? Aha rwose ubwami Nyanza. Okay. Turabakurikira cyane. Ngaho rasa ku ntego. Rero yacu. Izabikora tuzabikora. Sawa urakoze. Sawa. Roma reka tugane ku musozo ndabona